Reka tubifurize ibihe byiza nshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose. Uyu munsi turi tariki 12 ukwezi n'ukwa kane umwaka n'2024. Samuramutse. Waramutse neza Patrick. Bwakeye. Bwakeye amahoro rwose. Ndabona akazuba karamutse kava. Kavanze n'akayaga gatuje. Kazuba karamutse kagwa nako kava ariko bigaragara ko uyu munsi ashobora kugwa imvura oya ishobora kuba iri bugwenda nka nyuma ya saa sita kuko Meteo Rwanda yatangaje yuko kuva saa 12 kugeza saa sita nta mvura iteganyijwe mu gihugu hose yego aha ariko ari igihe bihinduka niteganyagihe niteganyagihe birashoboka ko imvura yaza kugwa hari igihe umuntu yigeze kumbwira ngo ariko simeteo kuki tubeshya ntabwo ibabeshya ahubwo iba yateganyije igihe igikirere kirahinduka niteganyagihe ntabwo ari imana ahubwo baba bagize ibyo bateganya uko bishoboka cyangwa ntibishoboke yego hari igihe bishoboka cyangwa ntibishoboke icyo usabwa ni ugukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi ariko baduhe sub subscribe tugire 100,000 kandi bari batangiye kubikora neza birimo neza ukomeze tuko ndabona tuenda kugera ku 50,000 harabura sub nka 660 bwo utarayikora ariko wayikoze uramenye nongere gufyonda ntukandeho ntufyondeho rwose uramenye abo utarayikora nagerageze agerageze uko kurira reka dutangire na update gatoya mu gitondo twarabyiyemeje ko tugomba kujya tunyarukira mu gihugu cy'abaturanyi tukababwira uko bimeze tukababwira niba koko wanajyayo cyangwa niba wajyayo cyangwa niba utajyayo nabyo niteganyagiye abantu babimenyere yibura ajya nyarukira kuri Bingwa arebe mu gitondo arebe ndivugeyo cyangwa bavuze iki gusa icyo nakubwira cyo ntagutindiye wajyayo ariko ntugere kure hano hafi magingo aya nta kibazo ariko nugera kure ari umuhari urumva kure hari umuturage utishimye ntabwo yishimye urumva hariyo umuzalendo ugucunga akagucunga uko ukuye amafaranga mu mufuko ugiye kugura amazi akariko kose cyangwa ka vitaro uko uyasubizaho uko uhereje uguze nawe uko unyoye abagucunga aho werekeza ari gucunga muvuma zose arimo aracunga muvuma zose niyo ngo hari nubwo wenda ejo meri umujyi wa Goma meri wa ville de Goma nubwo yicara akavuga ngo bafashe abajura bari muri FRDC ngo twabonyemo abasirikari ba FRDC urumva twabonyemo abazalendo so urumva yuko aho waba uri hose wegeye hirya byibuze mu mujyi uko biri byibura mu mujyi hano iyi sasu rivuze ubona ko harimo abantu benshi batangira gukwira imishwaro ntabwo bashobora barasohoka babonye bose ntabwo bajya ku muntu ngo bamutocaringe cyangwa se bamubabaze ariko kure no kukujyana ahantu bakakubabaza bakatangira kukwambura ibintu byose barabigukorera ya ni ukuvuga ngo rero abo tubwira bajya mu mujyi wa Goma mugerageze kugarukira hafi kuko mu bice bitandukanye hari ikibazo gikomeye ikibazo ushobora kwicara nawe ukaba wahaburira ubuzima mwirinde rero ubundi kurenga iriya rompo ya Sinyerse ujya Katindo ujya Virunga uba wishyize mu kaga
no kwishyira mu kaga wa wishyize mu kaga aha reka mu mujyi wa Goma nanone hongiye kugaragara imirambo ibiri uko tuzajya tuza mu gitondo niko tuzatugera dute niko tuzatubigaragaza kuko nta kundi nuko nyine tugomba kubivuga tugomba kubivuga kuko ibintu biri kuba kumugaragara ibintu biri kuba kumugaragara ari ubwihisho urabona nago dushyiraho iyi ni mirambo uyu numwe urumva urabona ni umwana nawe agiye gushungera uyu nundi wayibonye baziretse bagize bikishijwe ingoyi basa nkaho babakebye igihanga ku munsi w'ejo nanone twabonye undi musaza hano haruguru kibati hafi yacu ahangaha nawe bamukebye ijosi bajugunye hariya aba nabo ni gutyo bimeze reka twumve aho hapa ni nyuma ya katedrali tunalamuka hii asubuhi tukanakutana zile mwili mbili walizitupa nyuma ya pori ya katedrali maki nouvelle katedrali huku Kituku juste nyuma mkuu anajua huku pori inakuwa pale banakuta tunakutana kwa saa zile maiti sasa hatujui kama walivaua nini me tunawakuta walivafunga na njoo wale mimi natuma mgupe kabisa Goma inaharibika sana Goma inaharibika juste nyuma ya katedrali ya Kituku njoo tunawakutana wale saa hii vraiment Goma kabisa inakufa wabyumvise ane Kituku bagiye kubyuka basanga uyu munsi imirambo ibiri bajugunye iyo ni ya yindi twita Goma iyo ni Goma umugi udafite ubuzima umugi bahaye amasaha 28 y'ubuzima ari renouvelable urumva ni umugi isani sa ushobora gupfa ni umugi isani sa ushobora kuraswa ukabikimuga cyangwa ugapfa ako bura ni ibintu gupfa kubikimuga hariya ntabwo byoroshye kandi hariya bari kunyuzamo nta mikino hariya na brageze hari ntazo ngo ubona uriya munsi iminsi ishize ni munsi w'ejo barashe umujyi wose bakarasa abantu bagapfa uribwira yuko uyu munsi aribwo byarekera ubu bigeze ahantu ho kujya ubona umuntu ako agusatiriye ukiruka waba uri mu modoka ukayiva mukiruka hey. waba uri kuri moto ukayiva ukigendera mutwara agataramagara akagira gute karashakwa ni muri urwo rwego turacyari mu mujyi wa Goma Goma tout juste au rond-point de Kituku, non loin de l'abattoir, deux bandits armés viennent de pointer l'armée sur la tête des motards et lui obligé de laisser la moto et vient de partir avec la moto. Il est 15h10, Goma Mungutu. Saa cyenda z'amanywa n'iminota icumi haje abagabo babiri bafite imbunda basanga umumotari ku muhanda amufatiraho imbunda we yihagarariye ku mutwe byabaye ngombwa ko umumotari asiga moto arirukanyira urumva none moto yahise itwarwa n'iki urumva ikibazo gihari ikibazo reka tubyumve saa tuko nasema hapa tanto nilikuwa nasema mwa hii groupe les gens bakuwa na nitraite de tous les noms umva ikibazo kirimo murakamata batumwa bazalendo ase bazalendo murafata abantu abantu bameze nkanjye ndakafanya formation bona bazalendo batigeze bakora imyitozo ya gisirikare nibazi kuno fata imbu nibataka marme ni kitu gani nibazi mbunda ngo ni gani uramupatia arme
ubuhaye imbunda nani mtu gani sasa wewe ni muntu ki tule maibobo DC aba maibobo boss ba bananyi bazalendo bose baba ya bazalendo tule voleur mais armé abajura bibi chaga imbunda bajaga kwiba amije kuwa comme des civils uyu munsi kumanywa bose baba ya basire mais posez-vous la question quelqu'un qui marchait avec une arme bekambaze kibazo niki kije kibazo leo naye anakuwa na mbili ile yake ya kuficha na moya afite imbunda byeri ari yaisha akaba ni agenda nakuma mwumve kibazo dufite parce que on a pas il est familier il est secteur est quoi contrôlé nous ngo akagace il est vraiment n'a pas choix dans ça parce que c'est comme on a kufa abantu barimo barapfa on peut donner une arme à quelqu'un qui n'est pas préparé à en avoir ni gute waherese umuntu imbunda mais pour n'en garder une arme pour avoir ça il faut kukucoacher kukuformer na kufundisha ngizi ya kuimanie akagombye guhereza umuntu imbunda uwo aramwigishije uburyo agirasa n'iki byose turimo turahamagara guverinoma ubwicanyi bwose buri gukorerwa mu mujyi wa Goma ibi byose biri ku ngofero ya guverinoma biri ku mutwe wa guverinoma abayobozi b'abavuwayo abwenge mu gihe mayibobo umukarani aho bose nibo bahaye imbunda alikuwa naiba ana vivre yiba gamiso yiba umifuko ya bato yara tuzgo kwiba no gukora umifuko ya bato akakuta mtu mukanyi mukanyi mumunyenye ko izole aramuchomeka kisu porque amunyanganye makuta aho yahuraga n'umuntu amuteraga cyuma kugira ngo mwaka amafaranga abo bose nibo bageze abasirikare ukaenda ku mapoli na palopi meme bakwa nakamata moto bale ilunguza banauwa na bato bananyanganya hirya mu kishimo cyaro bafataga moto bagatwika abantu bakiruka bakabambura banatoka kule kwa na kule kupere de route laba none bose baba ya bazalendo babandi bafunga imihanda bagira ngo laba au village aussi wa abajura bose bo bahari ya mu cyaro de toujours bo abajura bose bo mu buryo butandukanye bose uyu munsi ni bari mu mujyi wa Goma ni bo bafite imbunda mena pour nani avoir la chance quand même de marcher avec ça dans pendant la journée il faut aller chez moi c'est bazalendo chez les bazalendo. Mais là, quelles sont les conditions pour devenir Mouzalendo? Puisqu'on ne peut pas distribuer des armes gratuitement comme ça, dans une grande ville comme Nani Nani Nani. Urumva abantu bahereza imbunda ku buntu n'iki byose. Makuta tantôt banque Elisha funga et quel budget de banque n'est-ce qu'on a au Goma? Hakuna. Ça en a rudia kuma. Bageze ku mabanki. Iyo banki zafunze y'amafaranga yose y'umuturage baraza mwese mwese. Et on les laisse aussi institutionner avec des armes pendant la journée. Maintenant, on se pose la question, rôle est à paix, mais il y a ni ni ni. Et cette police militaire, il m'a dit qui? Urumva. Généraux, il n'y a pas Goma, réellement, les soins des généraux. Nous avons une technique de la police militaire. Est-ce que vous pouvez accepter que nous, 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 kwa zaraulisha ile ari ile ile sekteri ni arme arimo arimo arasuzuguza akagace kanyu kwikirika gisirikare muyobora ali media ikawezekana barabaki ya Goma hii mwezi ikaisha bangali hapa Goma tuko na projeter deja marche eh bari gutegura rugende ni garaga na parti politique yote ya nani ya nani wandi bise kwa kino sa etage deja tarambi turimo turategura imyigaragara on veut laisser quand même on veut laisser ces gens tiwe des congolais mugomba kureka kwica abanyekongo nitwa Salendo turumva ahantu batsinze habe na hato ku rugamba nibajya batsinze bakaza kwica abaturage kunye arme inaparvenir kufanya bitu yenye iko nafanyika ku Goma batu yiko naua batu ni batu gani abari kwica abantu arambara umwambaro w'igitenge hejuru asakambara umwambaro wa gisirikare asakambara sirikare abasirikare dufite ntagarabo muri ubu bwoko bwose ntagarabo muri ubu bwoko akakwiye kuvile hapa ile aussi civil comme tous les autres anacha arme kule kunani kukazi niya mushaka kwa zamu muji nasa nabandi basifire bari bose asiga imbundi hitenge population yose tutapambana na bali bavu tuge tuzahangana nabo tuzahangana na population no nabo tuzendera kwa aba bica baturage bena kakaje parce que tuko tunaona tu wanatembea na hani wakapitula na tenia ya basoda yulu na mapapa kwamba lishata ya gisirikare ni kabutura na mapapa afashe imbunda akajya mu mujyi
Vous voulez me dire que nous, à David, il a gagné. Nanani, va te voir dans la COVID. Ce n'était pas tout le monde. Bavuga bahamagarira abatuye Goma abaturage ba Kongo kurwanya ubwicanyi buri gukorerwa muri uriya mugi cyangwa se muri kiriya gihugu kabaye abantu bose bumiwe ejo twahoze tubabwira ngo abantu batuye muri Goma bari kurira bavuga batari ko none M23 twumvaga irihe ngizi tutabara noneho ahanga ngo ville de Goma province du Nord Kifo Mujyi wa Goma muri Nord Kivu igi urupfu ukapokea likilimba ripu niwe wahembe mu kirimba urapfa yare ukapokea salere ripu niwe wahembe mushahara wawe urapfa ukaenda musauna ripu nirugiye muri sauna barakunda amafaranga urapfa ukaenda mu restaurant ripu ugoje burya amafaranga yawe pura urapfa ukarudia nyumbani usubiye mu rugo wawe ripu urumva ukaenda ku moto ripu ukaenda mu gari ripu tutaishi je tuzabaho dute mugiye Perezida Tshisekedi yibereye mu Bubiligi n'imbwa. Ameze neza dore nguyu. Mu Bubiligi n'imbwa arakurura mu muhanda. Shiraho neza barebe ngibi. Sinzi niba bigeraho. Uri kubizominga? Uri kubigeraho? Nsubizeho. Nguyu. Mwamubonye? Ameze neza araryoshye afite imbwa rwose nziza duza amafaranga menshi eh sesa abaturage bari gupfa barakubyivugira bati urajya hehe ugapfa urajya imirambo se do urasubira mu rugo ndari kwifata dore ngiye urumva dore ngiye yose ni imirambo do yose ni imirambo yarayishwe ni mugoroba turengaba aya bataza no kuza kuturega urumva gusa ikibazo gikomeye ntabwo byoroshye ibi ntabwo byoroshye ayo nguko ibyagoma na Kongo reka twinjire mu tundi duce inkuru y'urugendo naganiriye n'umuntu ambwira inkuru y'urugendo reka mbwite urwanjye naza kumushyira mu kaga reka nite urugendo rwanjye kuva Masisi kuri territoire reka tuve Nyabyondo tugere Goma turebe icyo bita umuhanda ubu ndabashishikarije rero yuko mu kiganiro cya kabiri inkuru yanjye urugendo rwanjye turaza kurureba buriya ni inkuru iri interesa ariko inababashe
urugendo rwanjye reka rwite rwanjye ngiye Patrick abantu muze kuza kurukurikirana mu kiganiro cyacu cya kabiri urugendo rwanjye nimucikwe urugendo rwanjye murararitswe bya ibazo byose mwibazaga ahanaha ninduhari ahanaha ninduhari ese ugeze ahangaha ubibona gute ugeze hari ubibona gute ugeze gataru ubibona gute ugeze gashemere ubibona gute ugeze masekuriti territoire ubibona gute ugeze hose ubibona gute ugeze ahanaha ubibona gute ese aba barihe bariya barihe iki niki ese iyo nkuru ni inkuru yanjye uze kuyicikwa okay inkuru yanjye iraba yitwa inkuru yanjye inkuru yanjye urugendo rwanjye inkuru y'urugendo rwanjye inkuru y'urugendo rwanjye yego ariko irabiryoshye ndafite amatsiko uva urayivuga nicaye inkuru ndikure inkuru y'urugendo rwanjye aka message karaza gutyo bitanyire inkuru y'urugendo rwanjye turaza kuyikora mu kiganiro cya kabiri ni inkuru irimo buri kintu cyose kuva aho bita inyabyondo ukagera irwashi ukagera imasisi ku zone ni nako turajya tugenda dusita utwo duce ukagenda ukagera igashebeli ukagenda ukagera igatare ukagenda ukagera mu bihambwe mu gisuma ukagenda ukagera oso ukagenda ukagera imatanda ukagenda ukagera uko ni uvuga ngo harimo ibice bibiri harimo igice cya FRDC n'igice cya M23 aho hose turagenda ni inkuru y'urugendo rwanjye ngayo nguko ya reka twerekeze mu bindi bice aho turi gukorera ikiganiro ubu ngubu ntitwavuga ngo wenda aho ntacyabaye ubu turi gukora ikiganiro mu bice byose uretse wenda muri bya bice bya za Sake za Rutobogo za hose hagenda havuga udusasu tutari intambara ikakaye cyane ariko ni ukuvuga ngo ayo masasu yo ntiyabura muri biriya bya nyenyeri hehe hose bararasa ariko si intambara ikomeye bwakiye amahoro muri biriya bice byose ubu ni amahoro nta kibazo na kimwe gihari gusa si umujyi wagoma gusa kuko no mu cyaro sa Masisi zayo hose abantu bari gupfa naho abantu bari gupfa ubwo mu nkuru y'urugendo rwanjye ibyo byose muraza kuza kugira gute kubikurikirana ya gana iduka Samsung 250 aho riherereye mu mujyi wa Kigali ari mu Giporoso akaza hariya mu Gisimenti akaza Nyabugogo i Musanze i Rubavu mu Sitatu naho taraba twahageze ikindi muganga Damasi Prime Herbal Clinic naho urasanga ya miti ikozwe mu bimera ariko itavangiye itarimo amaproduit chimique ibintu by'ubutabire produit chimique bayita mu kimwe cy'Ikinyarwanda ibinyabutabire yego urumva so muganga arakubwira Damasi arakubwira ati dukomeze tugire ubuzima bwiza buzira uburwayi buzira umuze dukoresha imiti ya kizungu ikomoka ku bimera byo ku mugabane wa Aziya mu bihugu bya Malaysia China India Philippines imiti ivura indwara zose indwara z'imyororokere ku bagabo n'abagore prostate gucika intege mu gihe cy'akabariro kutabyara infection diabete umuvuduko imitsi umutwe umwijima impyiko igifu umugongo amibe ukeneye ubundi busobanuro wahamagara kuri 0788 99 05 76 waba uri mu mahanga ukongera akamenyetso ko guteranya ukongeraho 150 Prime Herbal Clinic ikorana na DHL Express ku buryo aho waba uri hose umuti wakugeraho ndetse ni posta duherereye mu mujyi wa Gisenyi ku muhanda w'amadepo etaje iri hakurya ya arete wahamagara kuri WhatsApp kuri izi nimero za WhatsApp nazo zirakora kuri WhatsApp nanone ari nako ugana urubuga remittance.com ushobora kugura airtime ushobora kugurira umuntu uri mu Rwanda uri hanze umuriro ushobora kwishyura imisoro ya Rwanda Revenue kwishyura n'abonema ya StarTime cyane
ibyo se rwose birashoboka cyane deka bingwa nayo ushaka live streaming turi tayari aho ngaho ufite inama ukaba wifuza yuko itambuka online buri wese nuri buraya akayireba turahakubereye rwose mujye mwageze ibyago ushaka yuko abatabashije gutabara bakurikirana imuhango wo gushyingura byose turahakubereye no gutegura ubukwe ushaka kuba uri muri Amerika ntabavandimwe ufite mu Rwanda cyangwa se nawe wanga kubagora ukaba watubwira rwose byose twabigutegurira nta kibazo Samara hari ndahari na timu ngari Fereda arahari dufite timu ngari na Theo Magaramba arahari n'abandi so ni gutyo bimeze twajya mu nkuru nyamukuru cyangwa se mu byo twasomye mu nyamakuru ariko mbere yuko tujya mu nkuru muvandimwe hano haruguru muri uyu murenge turimo wa Rugerero wa Rubavu n'uwa Gisenyi hari n'ikibazo cy'ubujura bw'inka dore iyi nka babazi wimurari ni ibiki koko nubwo kazaha ni ikibazo iyi nka yibwe mu ijoro ry'ejo kuwa cumi na kumwe kwa cumi na rimwe ukwezi kwa kane 2024 yewe ibibazo by'inka biranze birakomeje ejo bundi naganiraga n'umuntu ariko mbwira ati mwadukorera ubuvugizi hano bamaze kwiba inka muri iyi mirenge zirenga 70 mu mezi atatu ubuyobozi bwaricecekeye nyamuneka mugire icyo mubikora ubuyobozi bwaricecekeye yari yororewe mu murenge wa Gisenyi akagari ka Rubavu umudugudu wa Kamayogi ariko waza kugira uko duhamagara nk'umuyobozi tukagira uko tubimuganirizaho iki ni ikibazo gikomeye cyane rwose numva ariko byakagombye kugenda turaza kuza kubaza umuyobozi w'akarere icyo abivugaho cyangwa se niba yarasanzwe babizi hari icyo bari guteganya kubikora ya turaza kuza gukurikirana iby'iyi nkuru turaza kubaza ubuyobozi bw'akarere umuyobozi w'akarere adusobanurire uburyo mu mezi atatu inka 70 zirenga ziri kwibwa zaburiwe irengero aha reka dukomeze n'amakuru yacu amakuru aramutse avugwa ni inkuru yanditswe ku munsi w'ejo ariko bavuga yuko urukiko rwisumbuye rwa Nyagatare rwakatiye Gasana cyangwa CCG Gasana Emmanuel rwamukatiye imyaka 3 n'amezi 6 ndetse ni hazabu y'amafaranga miliyoni 36 iki gifungo gikatiwe kubera ibyaha aregwa birimo indonye icyaha cy'indonye cyo yajyanagweho yahinduweho umwere neza ntabwo kimuhama ntikimuhama ahubwo ni uko yakoresheje ububasha ahabwa n'amategeko ari guverineri w'intara y'iburasirazuba yego mu nyungu ze bwite yego yari guverineri w'intara y'iburasirazuba yanabaye umukuru wa polisi yabaye komiseri IGP wa polisi inspector general of police ko yavuga yego yambaye ibirokoroko intugu zuzuye ariko isi ntisakaye yakoze amakosa ewana mu cyaha mu Rwanda dufite igihugu kigendera ku mata abrage uko bimeze kose uko waba umeze kose iki nicyo kimenyetso cyerekana ubutabera dufite mu Rwanda yes dufite ubutabera ntabwo nuri general nuri IGP nuri iki niba ukoze amakosa ugomba guhanwa kandi bakaguhana ubudasa rwose bisa n'abandi ni ubudasa bitandukanye no mu bindi bihugu ya mu muri urugendo rwanjye mu muri urugendo rwanjye nambutse n'umupaka ngera n'i Kigali iyo ni sa ni igice cya kabiri mu muri urugendo rwanjye imuri urugendo rwanjye izahoriza ni epizode cyangwa se urukurikirane niko babyita uruhererekane ni muri urugendo rwanjye n'abayobozi bandi badukubita amajido
aho twagiye duhura nawo nabo ndikubwiye se muri urugendo rwanjye yawe iyi nkuru babandi babandi basaba icyangombwa babandi basaba icyangombwa ko umwe muri urugendo rwanjye ni inkuru ndende twayitangiriye muri Congo urumva izagera no mu Rwanda izagera no mu Rwanda kuko ni gusaba icyangombwa cyo kubaka ukamara imyaka ine utarakibona kandi nta litige ufite iyo ni inkuru y'urugendo rwanjye iyo ni inkuru y'urugendo rwanjye iyo nkuru uzatuzafatanya urugendo tujye Karonge tuzafatanya urugendo ntabwo twabura kurufata tujye Nyamasheke tuzafatanya urugendo aha tujye Rutsiro tuzafatanya urugendo twagiye inkuru y'urugendo rwanjye irakomeje ariko ndikumva iri bugere no mu bindi bihugu tujye kuvuka imipaka tuzagira na Uganda tugende i Burundi tugere na inkuru y'urugendo rwanjye na Tanzania na hehe rero nuko tubyari byifashe kuri iyi nkuru twavugaga ya CJ Gasana Emmanuel wakatiwe imyaka 3 n'amezi 6 urukiko buri ari buhere igihe yafungiwe urukiko rwo rwamukatiye mbere imyaka 7 yego yego bamukatiye imyaka 7 neza ni hazabu ya miliyoni 144 ariko kubera yuko kubera impapuro za muganga berekanye yuko ashobora kuba afite uburwayi bw'umuvuduko w'amaraso miliyoni 144 miliyoni 144 akora yafite nako bavuga gutyo nawe ntabwo bavuga gutyo wayo bara polisi imyaka ingana kuri yazo ukabutabura udafite agafaranga ariko se ibyajyana byo ntibyo ari byinshi oya ariko nanone buriya reka ze nkubwira abayobozi bakuru afite za misiyo zibyibushye we izi yagiye mu Busuwisi akajya mu Butaliyani akajya hehe kandi ibyo bintu byose yabijyagamo izi misiyo yaba afite wowe niho havuye rero kumugabanyiriza ibyo bihano babiha umva bamuha imyaka 3 n'amezi 6 ubwo bazahera igihe yatangiriye igifungo birashoboka usamaze mu nk'amezi 6 buriya eh azahera buriya hasigaye imyaka 3 yuzuye ntabwo tujya muri detaye z'ibindi twigende ntabwo turabe cyamanza ego turacyari mu kwezi ko kwibuka cyangwa se mu gihe cyo kwibuka mu minsi ijana turi mu minsi ijana icyumweru cyo kwibuka cyo kizasozwa ku munsi w'ejo ariko ari nako ku rwibutso rwa Nyanza Kicukiro ejo aharuhukiye imibiri y'abanyepolitike bishwe mu 1994 ejo baributswe yego naje kubona iyo nkuru ko bibutse ndetse siho gusa uturere imirenge yego bakomeje naho kwibuka ejo no mu karere ka Rubavu umurenge wa Gisenyi ni tariki 30 bazibuka ubwo harya ni mu cyahoze ari komine rouge ari komine n'ubango oya n'umundi ni komine rouge ariko abibuka ni umurenge wa Rubavu umurenge wa Gisenyi iyi mirenge yose ikikije aha kuko bakuraga abantu hirya no hino bakaza kubicira hariya kuri komine rouge ari naho baruhukiye mu rwibutso rwa komine rouge urumva rero tariki 30 bari umunsi ukomeye muri aka gace natwe tuzaba duhari kandi tuzakora umuhango wo kwibuka tuzawunyuzaho live yego siho ndetse ejo muri mu murenge wa Nyundo baributse ejo bundi ejo bundi cyane ejo bundi bibutse abihaye Imana ejo nabo baributse umushyitsi mukuru yari Minister of Health Sabe gusabe minisitiri w'ubuzima ejo ku itariki 11 mu habaye igikorwa cyo kwibuka mu murenge wa Kiziguro mu karere ka Gatsibo umushyitsi mukuru yari Dr. Uwamariya Valentin yego yibukije abanyarwanda rero ko abanyarwanda barokotse jenoside yakorewe abatutsi ko batari bonyine kandi bafite igihugu ndetse ababo batazimye ni umuhango wabereyemo gushingura imibiri 32 yabonetse nyuma y'imyaka 30 ishize
Ego. Comme ça, les gens ne sont pas là. N'izindi nkuru mu byukuri zigiye zitandukanye Uganda General Kale Kayihura yarokotse igitero cy'intagondwa z'abayisilamu muri Uganda zatangiye kutugeramo none se kandi muri Afrika ibyo bintu birari ariko ntabwo muri Afrika none se Uganda ariko mba urabona byayishuye ko uwahoze ari umuyobozi wa polisi ya Uganda General Kale Kayihura yigeze kurokoka igitero simusiga ni mu gihe cyashize agiye kugabwaho n'intagondwa z'abayisilamu muri Uganda ibyatangajwe n'ibiro bishinzwe ubushinjacyaha nyuma yaho bigiranye ibiganiro bigamije kwemera icyaha n'abantu bane bashinjwa ibyaha by'ubwicanyi abo ni Okuku Saddam Omalu Osinye Colin Ojambo Joseph na Lwanga Abdallah bakurikiranywe ibyaha birimo bujura ndetse n'umugambi wo kwica bari kuburanishwa mu rukiko rukuru mpuzamahanga rwa Uganda urumva impanuka ikomeye muri aho bita muri Ngoma mu burasirazuba bw'u Rwanda imodoka yaripakiye ibigori yavaga yitwa Rukumberi mu karere ka Ngoma yerekeza mu karere ka Rwamagana yakoze impanuka abantu batatu bari bayirimo bahita bitaba Imana gusa rakomeye imanuka yabaye kuri uyu wa kane mata 2024 mu bantu batatu bapfiriye muri imodoka hari n'umwana w'umuhungu se n'undi uyibereye kigingi namaye ise n'umwana bose bahise bayigoma kibazo inkuru ibabaje umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba CP Amdoni Twizayimana yabwiye igihe ko impanuka ishobora kuba yatewe n'umuvuduko ukabije bashoferi nanjye ndimo tugerageze niba ari speed gavana niba ari kilometero 60 ku isaha gerageza nanjye arije kajya kancika comme mon mari a dit c'est rien nao pour les citrouilles hanganer les gosses mais alors c'est mieux qu'ils fonga on mange à cavagno et à gachupa devra du hambo tout à l'heure ils ont gagné on est chico on a ce qu'on va taser va recoller na batara va recoller on est c'est nous bas ça n'a ni chuma chiri gigi tanga ça va recoller na batara va recoller na chiki kaki mais j'aurai un numéro recoller na na utarageraho ariko kuriya rwose baratuzonze nago turagera ku rwego iki mihanda yose bayifunga ufata umuntu ujya kuri stade ugasanga bagezemo ari kuri Rwanda Revenue dadiye noneho kuko yakoze kuri mihanda yose ari ugira gute ari winyura ewa azagerageze rwose bajye bashyiramo n'imiyaga twikomereze twikomereze ariko ngo muri Amerika bari kubuza imodoka zikorerwa mu Bushinwa ngo ntizizongere kujya mu gihugu cyo muri Amerika. Ega buri Amerika ifitanye konfuri n'Ubushinwa. Nanjye nabibonye. Perezida Joe Biden ari gusabwa gukumira imodoka zose zikorerwa mu Bushinwa ntizizongere kwinjira mu gihugu cyabo. Ari gusabwa. Umuyobozi wa komite ishinzwe amabanki muri Sena ya Amerika bamwita Sherrod Brown yatangaje ko imodoka zikoresha amashanyarazi zo mu Bushinwa ni ikibazo gikomeye ku ruganda rw'ibinyabiziga muri Amerika ariko nibyo urumva ko abaturage bari gukunda ziriya modoka izo muri Amerika zikabura isoko ikibazo rero urumva gikomeye ni bibi bikomakomeye kandi bifite ubukungu buri ku rwego rwo hejuru kuko kimwe n'icyambere cyo biri guhangana so nta gitangaza kirimo urumva urumva ikindi hano mu Rwanda
hano mu Rwanda ni iki umuntu yagarukaho ahanini uko usanga inkuru nyinshi ziri kwibuka igicumbi naho imibiri 46 yabishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi yashyinguwe mu cyubahiro noneho ubuhamya bubabaje bahungiye ku ngabo za Runi zibasigira bicanyi biri kubera mu Rwanda ariko no muri Kongo niko bimeze ariko nako byabereye mu Rwanda si nk'ibyo byose ingabo zawe ni se buriya ari kintu abantu batajya muri imiryango mpuzamahanga mbona njyari na bagira injustice hari igihe iza ikamera nk'abaringa yibereye mu gihugu teye ubwoba kabisa none se ugira ngo ingabo za Minwari iyo ziza kugira abantu zirokora ntabwo abanyarwanda benshi baba bararokotse abatutsi benshi baba bararokotse uvuga rero iriya miryango nayo ushobora uvuga ngo iri kurinda umutekano w'abaturage ariko ugasanga harimo akantu kubutabera rwose nako ko kubera abantu buriya rero hano hari inkuru ikomeye Nigeria yaciye umuti w'inkorora w'abana witwa Benlin uhabwa abana uyu waba uri mu Rwanda tumenye icyo impamvu Nigeria yaciye umuti naho ndabona mu Rwanda ikigo cyo muri Nigeria gishinzwe kugenzura ubuziranenge bw'imiti na FDA cyaciye umuti witwa Benlin Pediatric uhabwa abana bari mu kigero cy'imyaka iri hagati y'2015 barwaye inkorora iki kigo cyatangaje ko ubugenzuzi bwakorewe muri laboratwari bwagaragaje ko uyu muti wagombaga gusaza muri uku kwezi kwa mata 2024 wangiza ubugenzuzi bwakozwe nyuma yaho muri Kameruni na Gambia bivuzwe ko uyu muti uri kwica abana kandi zaka mu Rwanda uyu mu Rwanda uyu muti utahawa kuko abantu bita muri ibi bihugu bya Gambia na Kameruni abana barapfuye bazira imiti bazira uyu muti abana benshi urumva so twizere ko uyu muti utari mu Rwanda ariko sa ikigo gishinzwe ni FDA gishinzwe imiti oya ibyo byibikora ni RSB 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 icyo gishinzwe ubuziranenge nta kazi bari gukora aya uziko mu minsi yashize wabonaga yuko byacitse ibyo biyoga by'ibikorano ariko uyu munsi uri kujya ugenda mu muhanda ugasanga abantu bafite iki icupa za nzoga wenda za ngongo ni za ingufu jini cyangwa n'iki byose zizwi zemewe abo uri kujya usanga bafite ibintu utamenya ibyo ari byo mu icupa mu muhanda mu mujyi ubwo twa breminga RSB na polisi RSB ni itanga icyangombwa cyiza ariko reka dakurikirana inganda zikora zidafite icyangombwa cyiza cy'ubuziranenge ariko polisi nayo igashyira mu bikorwa ariko iminsi imyaka ishize yongeye si byongeye kugaruka kumena inzoga nyinshi z'inkorano byongeye kugaruka ndetse zimwe mu nganda barazifunga byongeye kugaruka buriya byagarutse kandi biriya bintu byica abaturage tubatungiye urutoki abaturage pe tubatungiye urutoki bagerageza kuko mu cyaro hano baba hano mu mijyi biri kugaragara ko bya biyoga byongeye kugaruka icupa rya plastike ryo sindivuga kuko mbona rigikoreshwa ni kera bavugaga bati amacupa ya plastike agiye gucika urumva ubwo rero kugeza amagingo aya ngaya ingamba za leta izagira gute ingamba za leta ngo nizo niba arizo zabuze niba ari iki simbizi
ari ministri mwenyewe yabishi sunak yaliyomia huko mungu ndege za ajaza bimuchira mu Rwanda nige izagurukira babimukira noneho barashye inkuru ikora iyi nkuru nibwo ikiryoha rero ihora rwose iri ku ruhembe cyane urumva uyu mugabo uyobora ubwongereza ariko si perezida kuko ubwongereza buyoborwa n'ubwami minisitiri w'intebe yatangaje ko ibiganiro baherutse kujyana na perezida Paul Kagame byamugaragarije ku Rwanda rwiteguye kwakira abimukira bazaba mu gihugu cye gusa yirinda gutangaza umunsi nyirizina bazahagurukira. Urumva minisitiri w'intebe w'Ubwongereza Rishi Sunak yatangaje ibi nyuma y'uko muri iki cyumweru yakiriye perezida Kagame mu biro bye bagirana ibiganiro ku ngingo zitandukanye zirimo n'iya bimukira. Ubwo yaganiraga n'abanyamakuru Rishi Sunak yavuze ko ibi biganiro yagiranye na perezida Kagame bishimangira ubushake bw'u Rwanda muri iyi gahunda. Ati nabonanye na perezida w'u Rwanda muri iki cyumweru kandi afite ubushake bwo gukora ibyo biyemeje muri ubu bufatanye kandi mfite icyizere ko imyiteguro izabishoboza yarangiye. Abanyamakuru bakomeje bamubaza igihe indege izageza ababimukira mu Rwanda izagurukira. Undi yirinda kugira icyo abitangazaho gusa avuga ko niyemeje guhagarika ayo mato y'abimukira. Shoje kuba biri mu nzira nziza noneho umushinga wakomeje kurwanwa ngo ufite abanzi benshi nawe. Abanzi benshi kandi benshi bafite aho bahuriye n'iki na politiki n'iki byose bitwaza politiki ya genocide bati mu Rwanda ntihatekanye kandi mu Rwanda haratekanye ariko nukubera bataraza mu Rwanda ariko bazaje bakareba bakareba ku Rwanda rutekanye rumeze neza kandi tugiye gutangira inkuru y'urugendo rwanjye nibwo bazamenya inkuru y'urugendo rwanjye arabizashyira ku karubanda twagiye reka bigenze gute kwa kameramani se ya nitwasoza reka dusoreze aha amakuru mubi nakagaruka nyamakuru cyangwa se amakuru ya karere isi yose nakagaruka turacyahari usure na website yacu pingwa news.com turakomeza tubaha amakuru agiye agezweho ya icyo usabwa ni ugukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi. Reka tubashimire tubabwira tuti abahoro y'Imana ndakomeze kubana namwe mu munsi mwiza cyao.